Ni uko natemera kuganira, ziriya takataka ze ngo ni ingabo bazazishorera bazigeze muri Kinshasa. Yes, ndazita takataka. Sinzi abantu bazi butike. Buriya butike iyo bavuga ngo umuntu acuruza takataka, usanga ibyuma by'imodoka, umunyu, ibibiriti, byose biri aho. N'ingabo za Tshisekedi niko zimeze. Donc ni ukuvuga yuko rero izo takataka ze nizo nkubwira, bazazishorera bazigeze mu marembo ya Kinshasa, kubera yuko nakubwiye ngo ni ikibazo cya rapport de force. Either uranegosiya mugire icyo mwumvikanaho, cyangwa se mu kimwe harakora agatuza k'ibiturika nk'uko nakubwiraga. Kandi agatuza k'ibiturika mu bigaragara kuri terrain uyu munsi ntabwo biri mu ruhande rwe. Hanyuma ikindi rero, ubwo kuri étape ya kabiri turaza kureba feasibility cyangwa se implementation, gushyira mu bikorwa amasezerano yumvikanyweho, cyane cyane yuko nk'uko nabikubwiye iyi miryango yombi noneho za approche zabo zari zitandukanye zirasa naho zitagitandukanye urebye imyanzuro yasohotse, kuko imyanzuro imiryango yombi ari unanimité, bemeje yuko igisubizo gishoboka ari ukuganira. Perezida Tshisekedi nta cyizere afite cy'ibintu byari birimo kuvugirwa muri iriya nama rimwe. Njyewe ntabwo kuko icyo ngicyo wari umushyize kuri screen mu kanya, reba ukuntu yirebera. Ni ukuvuga ngo buriya iyo umuntu, kuko icyo ndimo kuvuga, M23 nta n'ikibazo ifite, kuko kuganira n'ubundi nibyo yamye isaba kuganira. Ariko kuganira birimo, M23 izavuga iti: "Okay, we go for it." Muri ya body Honorable language, yakomeje. ibibazo bishobora kuba bimaze no kumurenga. Hari igihe ibibazo biba byinshi, ariko Ngaho, ureba iriya foto, urebe niba ari umuntu kandi ari mu nama, urebe niba arimo aravuga ati: "Mwe murimo muranesha igihe ariko inama." Ngira ngo afite inyungu mu biganiro kurusha uwo ari we wese. Nakomeza, Abaswahili baravuga ngo sikio lenye kufa halisikie. Amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Ntiyumva, keretse ndagana aho ngaho. Ariko niwe ugomba guhitamo, kuko inzira ni ebyiri kandi baramworohereje pe. Inzira ni ibiganiro, yicaranye nabo abumve, kuko nubwo afite abantu benshi, indi mitwe myinshi imurwanya muri kiriya gihugu, ariko ntayifite imbaraga nka M23.